Yitwa Pastor Gasari Michel. Yes. Ko wakomeza presentation muri rusange umuyobozi w'ibirebana n'itumanaho mu kwamamaza imiryango biri mu Rwanda. mwatubwira muri makeya umuryango wa Bibiliya mu Rwanda bisobanura iki, ugizwe n'iki, watangiye ryari? Iyo tuvuga amateka y'umuryango wa Bibiliya niyo duhera tukabona kuvuga amateka y'umuryango uri mu Rwanda. None ni umuryango watangiye mu Bwongereza mu 1884 ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatanu, nibwo washyizwe ku mugaragaro hemeranywa n'amatorero na Kiliziya Gatolika ko washyizweho umuryango 1884. Icyo gihe hari ikibazo cy'uko Bibiliya ntiyashoboraga kuboneka ku bantu babishaka, kandi itorero rimwe cyangwa Kiliziya itarashoboraga kuba yakwibonera Bibiliya. Si uko wenda bashobora kuba bataterateranya amafaranga ngo bayibone, ariko Bibiliya ntabwo ari itorero. Birashoboka ko imyandikire yaba yakundwa n'itorero runaka cyangwa se Kiliziya Gatolika, ibyo twita versions. Icyo gihe ntabwo bivuze ko Bibiliya ibaye iyabo, kuko Bibiliya ntabwo ari igitabo cyanditswe n'umuntu, nta nubwo yanditswe n'itorero yakoze inama ngo twandike Bibiliya. Amateka ya Bibiliya nayo ni ikindi gice cy'amateka uko yagiye yandikwa, wenda twaza kugarukamo gatoya. Ariko umuryango wa Bibiliya byabaye nk'uko bishyira hamwe kugira ngo baje bakore gucapisha production, bazibone nyinshi. Ibi rero ngo bishoboke byabaye ngombwa ko bashyira hamwe imbaraga barema uwo muryango bayita isosiyete ya Bibiliya, Bible Society. Uwo muryango rero nuko watangiye muvuze ko abamambure bangahe? Icyo gihe ntabwo bavuga abamambure bari bariho, ariko ni amatorero. Iyo tuvuga abanyamuryango tuvuga amatorero. Ikindi ni uko umuryango wa Bibiliya ishusho yawo ni ubwo bumwe bw'amatorero, kugira ngo Bibiliya ibashe gukora ubuvugizi bukwiye, ibashe kunozwa neza, ibashe kuba yakumvikanwaho mu myandikire cyane cyane mu gihugu, kuko buriya imyandikire y'ururimi ishingira nanone ku muco w'icyo gihugu, waba bagenerwa Bibiliya, waba abakristo. Mbere y'uko umukristo ubanza kuba mwene igihugu, ufite umuco ukuranga, ufite amategeko n'amabwiriza, ufite imivugire. Bityo imyandikire ya Bibiliya igomba gushingira kuri ukuntu muvuga n'ukuntu mubayeho, kugira ngo niba uwandika gushyira mu Kinyarwanda ashyire mu Kinyarwanda ururimi muzabasha kumva. Ubwo rero umuryango wa Bibiliya rero ku isi nicyo gihe watangira mu Bwongereza. Abongereza rero muri ya njyana yo kubwiriza ubutumwa hirya no hino mu bwose bwabaye Burayi, biyemeza kuza muri Afurika no mu bindi bihugu muri Aziya, ku migabane yose y'isi. Aho bageze bakabwiriza ubutumwa, byabaye ngombwa ko bagerageza no kubabonera Bibiliya iri mu rurimi rwabo. Tugiye rero hari uburyo byakorwaga, uko amateka tubwira ko ni kera cyane n'andi sinarindiho. Bafataga abenegihugu bakabajyana mu Bwongereza kwiga Icyongereza, abandi bakiga n'izindi ndimi, Ikigiriki, Igiheburayo n'Icyarameya, kugira ngo bazabashe kumva neza imyandikire y'urwo rurimi rwabo, ariko bibisanisha n'ubundi n'izo ndimi Bibiliya yanditswemo. Bakahabwa rero inshingano, abo bamaze gutozwa izo ndimi bagahabwa inshingano noneho yo gushyira Bibiliya mu rurimi rwabo. Mu Rwanda rero habanje gukorwa umushinga wo gukora Bibiliya y'Ikinyarwanda. Bibiliya rero irangiye nibwo imaze gukorwa,
gushyirwa mu rurimi rw'abenegihugu, ibyo twita vernacular languages. Ishyirwa amatorero, ashyirwa mu biganza by'amatorero. Ayo matorero kugira ngo abashe kubona uko akomeza kubona Bibiliya, yishyira hamwe akareba umuryango witwa umuryango wa Bibiliya. U Rwanda rero ugira nanone kugira ngo witwe umuryango hari ibyiciro nka bitatu waza gucamo. Babanza gushyiraho ibiro bireberera umurimo wa Bibiliya. Iyo bamaze gushyiraho ibyo biro, hakurikiraho noneho kuba umunyamuryango w'agateganyo w'ishyirahamwe ry'imiryango ya Bibiliya ku isi. Ubwo tumaze kugira imiryango igera ku 178. Iyi miryango rero yishyize hamwe ishyiraho ishyirahamwe ry'imiryango ya Bibiliya ku isi ryitwa UBS, United Bible Societies. Na association y'umuryango w'imiryango yose ya Bibiliya. Uko uhereye mu Bwongereza ugenda waguka. Iyo umaze kumenya umuryango w'agateganyo, hari igihe runaka waguha kugira ngo barebe ko amatorero azabasha kumva neza ubwo bufatanye mu murimo wo kubungabunga Bibiliya yo mu rurimi rwabo. Icyo gihe yo mu rurimi rwanyu ibibaye yanyu, ibibaye icyo gihugu. Iyo rero umaze kubikora ukabona umuryango uragenda neza, icyo gihe muhabwa kuba umunyamuryango noneho uhoraho, namwe mukagira ijambo mu ruhando rw'imiryango ifite Bibiliya. Mu Rwanda rero umuryango watangiye mu 1976. Dusuye inyuma gatoya, mwarimu mubwiye ko mbere y'uko 1804 abakristo basomaga iki? Icyo gihe nubwo bakoraga ibitabo buryo byaje bandi inyandiko za kera zari ku mizingo. Hari ibintu baraga bakora uruhu, bagakora n'ibindi bimeze nk'imbaho, ibyo bita papyrus byavaga mu biti cyangwa mu ruhu, bakandikaho n'ikaramu ifite wino bajyaga bakozamo bakandika. Aho rero bashushanyije ntabwo se banditse, ntabwo byashoboraga gusiraho uwo muzingo bakawuzinga. Uko byari byanditse hari yewe narabibonye bimwe mu kubungabunga amateka ya Bibiliya. Bafataga igitabo bitewe n'ubunini bwacyo bakagikora n'imizingo itandukanye. Noneho iyo mizingo bakayimanika mu kiliziya, kandi iyo mizingo bitewe n'uko itari hamwe, ntabwo yari idodeye hamwe nk'uko igitabo kimeze, ahubwo baragabagabana. Umwe akajyana umuzingo wa Yohane, mu rindi torero bakajyana umuzingo wa Yesaya. Bazawurangiza kuwukoresha bakawugarura bakajya kugurana n'ikindi gitabo nabo badafite, nka biblioteke. Ntabwo byari nka biblioteke icyo gihe, ahubwo byahuraga mu kirere buryo. N'abantu bakagerageza kwandika umuzingo, nabyo byatwaraga iki kugira ngo bazabashe kwandika umuzingo. Wewe urugero wenda nk'umuzingo, amateka tubwira ko umuzingo wa Zakariya, igitabo cyitwa Zakariya, nicyo abandi bantu bari baragereje kucyandika mu mizingo yindi bitoza kwandika. Ibyo rero bakoresheje nabyo bihita bijya mu yindi mizingo, bituma harabwirizwagamo kenshi kubera ko bari barashoboye kwandika imizingo. Ibyo rero n'abandikaga ku mabuye, hari n'abandikaga ku bibaho by'ibiti bya kera bakabibika. Ibyo bintu byose rero byagaragaye ko bidashoboka ko ivugabutumwa uko ryagendaga ryarihutaga kuruta uko abantu bandika ku mizingo. Nibwo rero bakoze inama bati turebe uko twashyiraho ikintu kimeze nk'icapiro rifotora iyi mizingo. Batangira babifotora. Bagerageje kubyandika bihuse, babona ntabwo bigenda. Bati dushaka uko twafotora. Urabona abantu burya kirema muntu Imana yagishizemo ubwenge buhambaye butangaje. Uyu munsi rero
niyo mpamvu n'ikoranabuhanga natwe tumaze kugira na bibiliya muri telefone bazifite zikorwa n'abantu tekinoloji ikoranabuhanga. Ubwo rero amateka ya bibiliya iyo tuyavuga mu bice nka bine. Icya mbere ni amagambo yanditse kuri bibiliya, ni ukuvuga the content, amagambo ari muri bibiliya. Hari n'ibyo bibiliya yanditseho ku bitabo twita media, mu ikoranabuhanga, kuri iyo mizingo, amajwi, amashusho, aho hose uhasanga bibiliya. Iyo tuvuga nanone bibiliya tuza kuri ubusobanuro, kuvuga bujyanye n'ariya magambo ya bibiliya ariko ubundi buryo tuvugamo bibiliya ni uburyo iboneka, ntacyo turi guhitana bigarukaho, uburyo iboneka abantu bakayibona. Harimo umurimo wo gusobanura, harimo umurimo wo gucapisha, harimo umurimo wo kuyitanga, harimo umurimo wo gutuma ikomeza kubaho. Ako gace turi buhite tukagarukeho kugira ngo tuvuge bibiliya nyine ku buryo yatangiye muri izo medium zose. Hanyuma ubwo twari twumvise ko mbere iriya société biblique ya mbere itangira yabanje multiplier imizingo. Yego. Ubwo bibiliya ntirabaho nta kintu cyo buhagaruke. Ahubwo uvuga bibiliya yari iriho ariko ukoresha medium yitwa imizingo. Yego. Okay. Turagira hanyuma noneho bibiliya igeze mu Rwanda 1970. mu Rwanda buriya bibiliya itangira gukorwa ntabwo tujya tumenya neza imyaka byatwaye, ariko nuko ubutumwa bune bwiza ukora biriya bitabo Matayo, Mariko, Luka na Yohana byasohotse bwa mbere mu 1904 mu Rwanda mu Kinyarwanda mbega. Okay. Mu Kinyarwanda société biblique itarabaho. Itarabaho. Ubwo byazanywe n'abamisiyoneri. Exactly. Turaza kugarukaho nabo byumvikana. Yes. Hanyuma wenda tukivuga igera mu Rwanda, ndashaka gusobanukirwa ko yakuntu bavuze abantu biyoganiza se, abantu baravuze bati byagenze gute, byaje gute, abantu bishyize hamwe gute kugira ngo société biblique ivuke, kugira ngo bibiliya tugereho muri format dufite kuko ndumva ari Bible Society yayitugejejeho, nubwo abo bazungu bari bazaniye evangelii ziriya bitabo bine. Byakozwe gute? Uko byakozwe buriya ikibazo iyo kibaye kigaragaye abantu bashaka ingamba zituma bagishakira igisubizo. Kuko amatorero yagendaga akura byagaragaye ko ivugabutumwa ryarihuse, amatorero aba menshi ariko imizingo ntabwo yo yiyongera. Nakinara umuzingo wa Matayo nazi iwanyu ugasanga nawe umaranye iminsi 2. Ati ejo mwari mutegereje umuzingo tuzabanze tuwukoreshe, yajya ahandi agasanga nabo barawukeneye. Baravuga batari imizingo imaze kuba mikeya, ntabwo dufite imizingo ihagije yakwira amatorero kugenda yaguka. Dukora iki? Kandi buri torero cyangwa buri paruwasi, buri diocese barabikeneye. Baravuga twishyire hamwe kuko n'ubundi bibiliya ntabwo ari y'umuntu, ntabwo ari itorero. Tutarakomeza mu Rwanda naho hari imizingo. Mu Rwanda urumva byaje nyuma, umuryango biri mu Rwanda reka mvuge ivugabutumwa ari kwemera ku Kristo kwaje nyuma, ibitabo byaratangiye kuba. Urumva icyo gihe ni kera mu 1700 kuzamura muri iyo myaka, kuko byageze mu 1884 ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatanu nibwo iyo nama yabaye. Kubera ko amadini yose bari bamaze kwerekana ikibazo cy'imizingo ibaye mikeya, baravuga batari kutwishyira hamwe, dushyira imbaraga zacu hamwe, turimo umuryango, noneho uwo muryango uzajya dushakira ibi bibiliya.
utwigire uko bibiliya zaboneka. iyo ni essence irumvikana. Yes. So mu Rwanda nyine ubwo noneho tugeze mu Burayi ntabwo yes. nubwo ari muri Afurika. Ubwo twageze mu Rwanda nubwo ari amazi. Organisation yaba yaragenze gute mu Rwanda rero kugira ngo bishyire hamwe. Urumva imiryango ya bibiliya yari imaze kubona uburyo izajya yishyiraho amategeko rero yatangiye kuko imirimo ya bibiliya rero yatangiye gufata umurongo. Uko bigenda rero hari abantu bitwa abamisiyoneri batangirana n'iyobokamana muri buri bihugu akenshi. Bariya bavugabutumwa rero ntabwo akenshi yego baba begamiye ku matorero runaka ariko baba basangiye ubutumwa mishoni. Iyo rero basangiye mishoni waba umudivantiste waba umumethodiste waba umupadiri waba umupresbyterian waba restoration church, igikoresho kivuga butumwa ukoresha ni Bibiliya. Iyo rero iyo mpamvu irabahuza. Irabahuza akenshi abamisiyoneri mu Rwanda ni nako babikoze kuko hariho umuryango wa Bibiliya w'Ubwongereza wari ushinzwe niwo wateye inkunga uwo mushinga wo kubonera abanyarwanda Bibiliya. Ariko usaba ko abamisiyoneri bari nangaha bishyira hamwe kugira ngo babashe gutangira uwo murimo. Bakorana rero n'abanyarwanda bariho muri icyo gihe. Turaza kugaruka ku kibazo cy'imyandikire y'Ikinyarwanda. Urumva amateka uko ashushanya ni nako bimeze. Umwami yari atuye i Nyanza hariya Majyepfo. Bakorana n'umwami babwira umwami bati turashaka gushyira Bibiliya mu Kinyarwanda, wahaduha abantu bize hari abuzi mu bwami bwawe. ubu ni Mutara rwa gatatu Rudahigwa. Babaha umunyarwanda umwe bamujyana Uganda. uwo yitwaga nde? Yitwaga Rukeribuga. Ntabwo nibuka abandi ariko ubu niwe wari nka Timurida wabo kuko ni nawe uri mu mateka yacu. Rukeribuga rero bamwigisha Icyongereza noneho nawe akajya asobanura. Urabona buriya umuzungu yabwiriza cyangwa se umwirabura ariko akenshi tugiye baba barabazungu. Yabwiriza mu Cyongereza Rukeribuga akabishyira mu Kinyarwanda. Yabishyira mu Kinyarwanda buriya hari umwitozo tujya dukora. Buriya umunyamahanga ashobora kuyobora umurimo wo gushyira Bibiliya mu Kinyarwanda atazi Ikinyarwanda kubera ko ni ubuhanga mu rurimi abantu babyize. Ashobora kukubwira ati soma hano mu Kinyarwanda mbwira icyo bivuze mu Cyongereza ukamusobanurira akumva niba ubusobanuro afite mu Cyongereza nawe ari bwo ushoboye kuvuga mu Kinyarwanda kandi ubutumwa bwagaragaye uko buvugitse. Urabona amagambo n'ubutumwa biba bitandukanye, the words and the meaning. Ubutumwa rero akakubaza ati ubutumwa burimo ni ubuhe ukabuvuga akumva kuko ni bwa butumwa buri mu Cyongereza. Rero Rukeribuga rero yakoranye n'abandi benshi n'abamisiyoneri ubwabo bari barize Ikinyarwanda. 1904 mu 1900 umushinga warakomeje bahita bakomeza ku bindi bitabo byo mu Isezerano Rishya. Mu 1936 Isezerano Rishya ryari rirangiye. bari bahereye ku mavanjiri. Yego. Amavanjiri rero urumva yasohotse mu 1904. Isezerano Rishya ryari rirangiye muri 1936. Bibiliya yera yasohotse umushinga warangiye mu 1957. Niyo mpamvu abanyarwanda bahita ngo Bibiliya yo muri 1957 yose. Ariko iyo ni Bibiliya yera. Uyu Rukeribuga se yari yarize he? Abantu bari baragize amahirwe yo gukorana n'abakoloni bagiraho ubumenyi buke ku rurimi. Birumvikana ko bamurambagije ashobora kuba yari afitemo ubumenyi mu rurimi cyane cyane kuba yavuga indimi z'amahanga zariho muri cyo. Mwigeze mumenya ntuza famille lineage ku buryo yenda mwavuga muti yabayeho kugeza igihe iki n'iki cyangwa? Icyo twamenya ni uko
akenshi ntabwo dukunda gukurikirana imiryango y'abakora ku murimo wa Bibiliya ko uri mu butumwa bw'akazi. Ubu nawe nk'umunyamakuru waje hano ntabwo ikinyamakuru Kigali Today gishobora kujya gukurikirana ngo irebe uri mu muki bakwambariza kubera ubuhanga ufite byo kureba umuryango wawe ntabwo ari ngombwa. So rero numva niko byari bimeze muri icyo gihe. Bibiliya rero irangiye rero hakorwa umuhango wo gushyikiriza amatorero. Iyo nama rero iraba, abamisiyoneri bose bateranya amatorero barabwira ati mwabonye Bibiliya yanyu mu Kinyarwanda. None rero kugira ngo ibone uko ikomeza gucungwa no gukorerwa ubuvugizi no guhabwa ubusugire nk'igitabo kigomba kubahwa, mugomba gushyiraho umuryango. Wenda aha ngaha hari mwaba mufite amateka y'iyi seremoni y'iki gihe? Ibi aho biri muri akazi zacu. N'amafoto kubera umwami ayitanga, ni umwami se wayitanze? Oya, n'abamisiyoneri bavuga ubutumwa bw'abamisiyoneri nibo akenshi byakozwe. Icyo gihe umuryango wa Bibiliya wari uriho muri icyo gihe wari muri Kenya, ureberera niwo ureberera ibindi bihugu harimo u Rwanda, Burundi, Tanzania na Uganda. Uganda niyo yabanje kurangiza Bibiliya yayo ya mbere, hakurikiraho Tanzania irangiye hazaho u Rwanda n'u Burundi. Icyo gihe imishinga yakorerwa hamwe. Umva rero kubera ibintu byinshi byasahuwe hano bya Jenoside ni 1994, kubera ko nta n'ikoranabuhanga ryariho ribika amateka, ariko icyo nakubwira cyo nuko ni bwo buryo bikorwamo. Ntabwo Bibiliya rero ibikwa mu itorero runaka, ariko umuryango wa Bibiliya mu Rwanda cyangwa no mu bindi bihugu niba ufite inshingano bishyira hamwe rero kugira ngo haboneke Bibiliya. Rero ya mbere y'Ikinyarwanda iyo imaze kuboneka, mushobora gukora izindi twita versions z'urwo rurimi. Nk'uko rero dufite Bibiliya ntagatifu, dufite Bibiliya ijambo ry'Imana, dufite Bibiliya z'abana, dufite Bibiliya z'urubyiruko, dufite Bibiliya z'abigisha ba Bibiliya. Iyo Bibiliya yera ifite ubusobanuro niyo imaze kuboneka. Ibyo byose rero iyo ni imirimo igenda yiyongera kwagura kurushaho kubona Bibiliya kugira ngo abantu bayisome n'ubutumwa burimo bubahindure, kuko ni ubutumwa bw'ibanze mu muryango wa Bibiliya. So ndumva ubwo birumvikana kuva muri 1977 amatorero yarakomeje yiyogamiza. 74 niho Bible Society yavutse. 76. Uwo muryango wa Bibiliya w'u Rwanda nibwo watangiye. Utangira ari ishami rito cyane, ubwo nabikubwiye kubanza kuba biro. Ibyo biro rero biba birebererwa n'undi muryango w'ikindi gihugu runaka. Twebwe twarebererwa icyo gihe n'umuryango wa Bibiliya wa Kenya, ko ariyo yabatanze, ariyo niyo yafashije mu mushinga. Inkunga rero niyo zije, ntabwo zihabwa abantu ku giti cyabo, zigira umuryango ubarera kugira ngo mukure. Ntabwo urugero wenda nka Somalia cyangwa nka Somalia, Bible Society ya umuryango biri wa Kenya niwe ufasha igihugu cya Somalia abakristo bake bari gukora Bibiliya, gushyira Bibiliya mu rurimi rwabo. Ubu nkirarangira barangisezerano bari mu bindi bitabo bisezerano bya kera. Nka Sudani y'Amajyepfo yirebererwa n'umuryango wa Bibiliya wa Uganda. Icyo gihe rero umuryango wa Bibiliya wa Kenya niwo ureberaga ibihugu bindi byose, kuko abamisiyoneri nabo babaga bafite ibyiciro bikuru byabo. Mwe ntawe mwabirebereye? Twebwe ntawe, kuko urebye ubwo ntekereza ko Uburundi twababoneye rimwe hafi. Ndumva aho ngaho byumvikana. Wenda mwatubwira ubu ngubu members ni bangahe tugahita tugaruka? Dufite abanyamuryango 27. Abo twita abanyamuryango 27 ni
na diyoseze gatolika zose uko ari 9 na diyoseze 10 z'itorero ry'Anglikani mu Rwanda. Hariho n'amatorero yandi makuru cyane yari ariho mbere ya 1994. Harimo Methodiste, harimo ADPR, harimo Adventiste umunsi wa karindwi, harimo Restoration Church na Zion Temple. Niyo matorero yashoboye kuba abanyamuryango mu matorero y'uvutse nyuma ya 1994. Hari itorero ritari memba bambwiye nta matorero yose ntabwo ari abanyamuryango w'umuryango uri mu Rwanda bayigura nyine bisanzwe baza kuyifata undi muntu wese ko yajya kwiza ko nabo bazo gutimenya Bibiliya tukayiguha. Okay. Ariko nanone nubwo atari abanyamuryango batwemerera ko dushobora kujya mu matorero yabo tukasaba abakristo gushyigikira Bibiliya bakayishyigikira. Rwose turabashimira bajya baduhamagara cyangwa se twe tukabisaba inshingano yacu. Rese n'izira zo muri telefone n'izi mpapuro buriya abantu bagerageza kuzikora kuziga. Urebye Bibiliya urugendo rwo kwikora narwo ubwabwo rurahenze. Twebwe dukorana n'amacapiro akomeye, urire ni igitabo gicapirwa mu macapiro akomeye ku isi. Ubu amacapiro akomeye abiri ku isi yari icapiro rimwe riri muri Korea y'Amajyepfo, n'indi capiro riri mu Bushinwa, muri Amerika hari irindi rimwe na muri Amerika y'Amajyepfo, muri Burayi naho hari irindi rimwe Denmark. Twebwe yacu twebwe ducapisha hafi dushobora kubona n'inzira zigendwa zo mu mazi zikazagera muri ibi bihugu byacu, ni mu Bushinwa no muri Korea y'Amajyepfo. Muhitamo aho mushatse kugira duhitamo aho dushatse, ariko akenshi duhitamo aho dushatse bitewe n'icyo dukeneye n'ingihe tuzikeneye. Tubwire rero twebwe tuyibona ku rupapuro, ariko bitangira gute? Uko bitangira rero Bibiliya urabona ni igitabo kinini. Ubunini bwacu rero bisaba ko hakoreshwa impapuro zifite navuga nabita umushishito muto. Ziriya mpapuro zikoreshwa muri Bibiliya, mu gucapirwaho Bibiliya, ziva hari ubwoko bw'ibiti bukoreshwa buba ku nyanja zitari izinaha iwacu. Ikindi ni uruhu rw'inyamaswa ziba mu mazi, inyamaswa nini zimeze nk'amafi. Barene se? Ntabwo uzi uko zitwa ariko ziranatandukanye. Biriya bihugu kuri iyi nyanja basabwa uburenganzira bwo kuzihiga, bagafata uruhu rwazo bakarusya, bagafata n'ibyo biti. Ni ibiti cyane cyane bimara imyaka myinshi. Nyuma yo kubisya rero bagashyira mu icapiro bagakuramo urupapuro ruto cyane rutangana rutari izi mpapuro zacu dusanzwe dukoresha. Usanga rero urupapuro ruvuyemo hari n'imashini zabugenewe zandika inyandiko zitazasibika vuba. Niyo mpamvu ubona Bibiliya buriya urupapuro rwanditse imbere n'inyuma, kandi inyandiko ziri hano ku rupapuro ruri inyuma ntushobora kuzibona wenda zigaragarira n'imbere. Kabone n'ubwo ubona urupapuro rwenda kuba transparent ukuntu, ni gato cyane kandi karakomeye buriya ntabwo rucika vuba. Wayifata dushobora dufite hano izi Bibiliya rero ureba ubu urugero rw'iyi, urabona n'agapapuro gato urumva no kukavuga, ntabwo bivuga nk'urupapuro rusanzwe. Kuvuga urupapuro rusanzwe ntabwo wakuramo Bibiliya.
uru rero ni imashini yandika, izi mashini zandika izi nyandiko za Bibiliya nazo ni imashini zidasanzwe. Ibyo rero bituma Bibiliya ihenda, icyo ni icya mbere, kuba ikozwe mu mpapuro z'umwihariko mu buryo bwayo n'imashini ziyandika, kubaka n'iryo capiro rero birahenze, bituma rero iki kibe igitabo gihenze cyane. Iyo imaze gucapishwa abantu basuzuma noneho niba inyandiko zinasomeka. Mu bitabo byiza ushobora gusoma bitewe n'imyaka yawe n'amaso yawe, Bibiliya ni urupapuro rwiye n'ubona rumeze, urabona n'ibara ryayo, bituma ubasha gusoma neza, ibyo bita friendly reading. Ifite bitaryana mu maso bitangira, ariko nanone bitewe n'imyaka ushobora gusanga nk'iyi Bibiliya wenda abantu bato barayisoma biboroheye, ariko tugakora nini tugacapa n'ingi ifite inyandiko nini z'abantu bakuru bamaze gukura. Ibi rero bituma baza kubigarukaho ku birebana n'izo abantu bacapisha mu buryo butandukanye. Urugendo rwazo noneho kuva muri Korea kugira mu Butanga se mu Bushinwa, uza muri Afurika y'Uburasirazuba hano zigera ku cyambu cya Mombasa cyangwa Dar es Salaam bitewe n'aho zaturutse, twongera tugashaka ikamyo nini ziriya za rukurura tugakodesha za kontineri tugashyiraho kugira ngo zize zibitswe neza, zikaza zikagera mu Rwanda. Ubwo rero tukazipakurura tukazishyira mu bubiko bwacu. Bibiliya irasora? Bibiliya ntabwo isora. Ibitabo byose muri rusange ntabwo bisora burya. Okay. N'ibikoresho by'ikoranabuhanga. Mwebwe mu Rwanda na shipment nta kintu. Yego. Hanyuma yego yigeze hano rero, iyi ni intambwe ya gatatu kuko zigomba kuva hano zigera ku bakristo bari Rusizi, bari Musanze, bari Rubavu, bari Rutsiro, bari Nyagatare, hirya no hino. Inshingano y'umuryango Bibiliya rero iyo tumaze kuzigezayo tubwire abakristo bari kuba zibagezeho birahenze. Rero icyo gitabo bana y'iki gitabo wenda ukakigurisha nk'ibihumbi 7, 8, 10, hari zigura 5,000. Ukibaza uti iki gitabo kugira ngo kigure 5,000 ninde wakiguze, ninde wakirambuye, ninde wagicapishije? Inshingano rero y'umuryango wa Bibiliya ni ishyirahamwe ry'imiryango Bibiliya ku isi. Dufite inshingano yo gushaka ubushobozi n'ubuhanga kugira ngo Bibiliya ikomeze ibeho kandi ibikwe neza. Amatorero na Kiliziya Gatolika bishyira hamwe kugira ngo babashe kubona abakozi, kubona amafaranga azatuma Bibiliya ikomeza kubaho. Niyo mpamvu rero usanga rimwe na rimwe uzabona umuryango wa Bibiliya mu Rwanda, amatorero na za paruwasi mu misa hirya no hino dusaba abakristo gushyigikira Bibiliya. Buriya nka budget yanyu ya Bible atari ibintu bya operations wenda tubyihoreye, ariko budget yo gutumiza Bible no kwigeza Kigali ibingana nka gute? Yahindagurika bitewe n'ubushobozi tuba dufite. Abakristo baduteye inkunga cyangwa se mu mahanga naho dusaba inkunga. Ubwo turafata nko ku mwaka. Ku mwaka mu Rwanda buriya kubera ko Bibiliya akenshi zitagurwa, hari inkunga tuba dushaka tugashyigikira n'abantu babaye bayiguze bandi baduteye inkunga yo kuyicapisha. Yewe ndakubwira umubare wa Bibiliya dushobora kwamamaza ku mwaka. Yego. Mubwire ni ikigereranyo cy'umubare w'amafaranga kuri Bibiliya. Mu Rwanda ku mwaka tunamaza Bibiliya ziri hagati y'ibihumbi 140 n'ijana 150. Ibihumbi 140 n'ijana 150 buri mwaka. Tugenda tunazamuka bitewe na kuzamamaza no kuvuga iki ko zinahita zigurwa. Ntabwo tuvuga gucuruza kubera ko ntabwo tucuruza. Okay. Kuzamamaza no kuvuga kuzigeza ku bazikeneye. Abakristo abandi bazikeneye. Ikindi wenda nakubwira nuko Bibiliya ihendutse ya makeya n'izi zombi zigura
ibihumbi nka 5 y'amanyarwanda niyi ariko real cost noneho ariko n'igiciro cyayo bitewe n'izo uri buze gutumiza ku ruganda mu icapiro ibiri hagati y'ibihumbi nka 54 n'ibihumbi 58 bitewe n'indagurika ry'igiciro cy'idolari umubare w'izuba tumije isanzwe n'ibibiri isanzwe naho nk'izi ziba zikozwe mu buryo budasanzwe zisize zahabu ziriho umutako nazo zirahenze zo ziri hejuru y'ayo ngayo harigeza no nko mu 100 birashoboka nk'iyi nini ishobora kuza nk'iki yitwa Bible with Difference yitwa Bibiliya yera ifite ubusobanuro isaba muri Kinyarwanda ndetse ko ari Icyongereza gusa ni Kinyarwanda zuzi ziriya ziri mu Cyongereza za NIV iyo ngibonga hano 15 uje kuyamamaza urebye n'umusanzu abantu batanga no gushyigikira ibiciro by'urugendo cyangwa se imirimo yindi igenda kuri Bibiliya abakozi uburyo bwo kwigeza ku Kristo imodoka ibyo byose binashingira nanone ku mubare cyane w'izo turi bwamamaza ntabwo estimated cost yende ko mutiyenda nko ku mwaka dushaka guspendinga kuri Bibiliya aya nayo apana amafaranga y'icyayi hano cyangwa n'ibindi ariko shipment negereza ko wenda nta mibare ifatika nakubwira icyo njyewe nkubwira nuko agaciro ka Bibiliya n'umubare wazo nta kibazo nawe wakora wenda reka twigire ku kindi gikurikira kijyanye na icyemezo cyo kwandika hari Bibiliya ya mbere yabayeho 57 ariko tujya tubona Bibiliya yera Bibiliya ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza bwa Mariko ngira ngo ntekereza ko isezerano rishya iki cyemezo gifatwa gute bishingira ku ki uko icyemezo gifatwa noneho mukahita munatubwira uburyo musaba mitinga inyandiko reka nk'urugero rw'iyi Bibiliya yera ifite ubusobanuro abanyarwanda twari dusanga mu Bibiliya yera isanzwe Bibiliya ijambo ry'Imana Bibiliya ntagatifu ariko na ubusobanuro bwa Bibiliya aya makarita ureba ibi byose ntabwo twari dufite hejuru hano ni Bibiliya yera isanzwe ariko buri gice kigiye kigira amateka yayo ubusobanuro bw'iyi mirongo iri hano buriya wumva bavuga ubutumwa babwirizamo abashakashatsi abanyeshuri ba Bibiliya abandi bandika ibitabo bifitanye isano na Bibiliya ubu busobanuro bwimbitse burimo hano ntabwo twari dufite iyo rero bimaze kugaragara ko mu bindi bihugu dufite izindi Bibiliya ziri mu zindi ndimi zifite ubwo busobanuro buba bwarumvikanyweho n'abahanga mu bya Bibiliya igihugu kikabona cyangwa se abakristo bakabona nabo barabikenye mu Kinyarwanda hakorwa ubushakashatsi mbere yuko hari izindi nyandiko wenda ziyongera kuri Bibiliya izi twavuze ubushakashatsi bushingiye ku kumenya niba koko zikenewe n'abanyarwanda ubushakashatsi iyo bumaze kugaragara bukorwa n'umuryango wa Bibiliya iyo bufatanye n'amatorero na Kiliziya Gatolika iyo tumaze gukora ubushakashatsi tukabona neza ko icyo ari igikenewe tugira inama zigenga umuryango nk'uko imiryango yose ikora dufite inama y'inteko rusange inama y'inteko rusange ibigizwe n'abayobozi bakuru b'amadini amatorero na za diyoseze hano mu Rwanda ariko b'abanyamuryango b'umuryango wa Bibiliya mu Rwanda abo bayobozi rero iyo bateranye bagahabwa ubusobanuro buhavuye mu bushakashatsi n'abakozi b'umuryango wa Bibiliya ubwo bushakashatsi rero bemera ko icyo gihe bafata umwanzuro ko umuryango wa Bibiliya mu Rwanda ugomba gushaka inkunga mu matorero no hanze
kugira ngo hatangire handikwe Bibiliya ijyanye n'ibyo bakeneye, ubushakashatsi n'ibyo dukeneye. Okay, iyo ni logistics. Iyo tubirangije rero dushaka abakozi, tureba abantu b'abahanga mu ndimi, abantu b'abahanga mu bijyanye n'iyobokamana bya teolojiya, abantu bafite ubunararibonye n'amateka. Icyo gihe nabwo bifite ubundi buryo bikorwamo protocol yabyo kugira ngo inyandiko izagire igihe yemezwa. Iyo ubwo bushakashatsi bumara nk'igihe kingana iki? Urebye ntabwo wakora ubushakashatsi buhambaye bumara igihe kinini nk'amezi 4 5, bakurikira mu mwaka wose. Abakozi b'umuryango twebwe dufite mu nshingano zacu kwamamaza. Iyo tugiye mu matorero nibwo batubwira bati ariko ko dukeneye, kwegera bati ariko dukeneye Bibiliya imeze iki, dukeneye ubusobanuro bwa Bibiliya, dukeneye bifite zahabu, dukeneye ifite ibara ry'umutuku, dukeneye ibyo byose. Rero ni abakristo babivuga, nta muntu wicara rero ngo ashobore yakwicara avuga ati ariko nagiye ahantu mbona igitabo mbona ni cyiza mbona nahaza ngacapa. Ntabwo bibaho. Yes, byose bituruka mu bakristo. Yes, bikemezwa n'abayobozi b'amatorero. Abakozi abanyamuryango, abakozi b'umuryango bashyira mu bikorwa byavuye mu bakristo. Noneho tugeze ku bakozi ko nawe biri interesting. Ndashaka kumva ese hari abakozi b'ibanzemo mufite bazahita bandika, ese mubashaka gute, bava he? N'ubundi bintu muri ya nzira y'amatorero na Kiliziya Gatolika, umunyamabanga mukuru cyangwa se perezida w'inama y'ubutegetsi cyangwa perezida w'inama y'ubuyobozi yandikira amatorero akababwira ati dukeneye abantu bafite ubushobozi muri ibi, muzatwohereza abakandida bazi bakora ibizamini. Hagashakwa abakozi bazakoresha icyo kizamini. Harimo akenshi nk'abo haba harimo abantu nyine bazi indimi. Ibibazo birategurwa, hakaba noneho kureba abakristo bagomba muhakana CV zabo. Yego, bari bafite recommendation, bazana urwandiko rw'ubutumwa rumwemeza ko ari umukristo uzwi, bagasabwa za diplome zabo, bagasabwa abantu babazi kuvuga imyirondoro yabo mu buryo bwanditse nk'uko ushaka akazi ahandi mu kindi kigo cyangwa muri sosiyete ntabwo se muri leta. Turi rero mu kizamini habamo kureba abahanga, haba umubare w'abantu baba bakenewe. Hanyuma rero abo bantu bamaze guhitamo bahabwa amahugurwa noneho ku bijyanye no gusobanura Bibiliya, kwandika inyandiko zijyanye na Bibiliya. Ubona nk'igihe kingana iki? Urugero bitewe n'igihe turimo cy'ikoranabuhanga abantu barihuta cyane. Muri uyu mushinga watwaye imyaka igera kuri 4 ushyira mu kinyarwanda ubusobanuro bwa Bibiliya. Uyu Bibiliya y'urubyiruko yatwaye imyaka 2 n'igice. Hari n'indi ndafite hafi hano ifite ikinyarwanda hano n'icyongereza twita Diaglot. Nawe watwaye imyaka 3. Noneho rero twinjire muri tekinike. Bakora iki? Ese mubaha laptop bagatangira bakandika ati okay mu cyongereza iri jambo hen risobanura inkoko mu kinyarwanda. Tekinike yabyo ni akenshi natwe ni dukoresha ikoranabuhanga, dufite apps na software zikora zandika zifashishwa muri translation cyo mu Kinyarwanda. Dufite nka software yitwa Paratext. Ni
muyisangiye n'abandi bantu tuyisangiye n'abandi ku isoko bakora ibintu bitandukanye. Oya niba nagiye Bibiliya gusa. It's biblical. Iyo software okay wenda mbere kongera kuri paratext kamaze nkubwira uko Bibiliya zibitswe ubasha kubyumva. Bibiliya zose zarangiye nyizi dufite mu Kinyarwanda. Ububiko bwa Bibiliya ku isi bwose ni bumwe. Tubibika mu kintu muri koranabuhanga twita DBL, Digital Bible Library. Digital Bible Library. Aho hantu zibitswe rero hari indi software yifashishwa yitwa Nathanael. Iyo Nathanael yes. Iyo Nathanael ni nayita ni app. Ni app wifashisha kujya gukura Bibiliya muri DBL. Niyo ducamo. So ni umuntu ashaka kudownloadinga. Ntabwo twabyita kudownloadinga sate ariko uburyo bwo kuyivanamo. Access. Yes. Tubyita ngo ni tool that helps you to access the Bible in DBL. Iyo Nathanael iyo maze irayifata ikayimurira muri icyo twita paratext. Ibigiye kuba kwifashishwa mu bitabo muzifashisha muri translation. So unesha type DBL. Yego. Niyo mother store. Yes. Noneho kugira ngo uyigereho ugakoresha Nathanael. Then kugira ngo ukomeze na activity shyashya no muri translation ugakoresha paratext. Ukashyira muri paratext. Izo zifashisha zose bazigushiriramo. Impamvu tuzibika muri DBL hariya n'ahantu harinzwe cyane mutamenwa. Tubikamo Bibiliya kugira ngo abahakazi abantu baba nakwita abajura bo mu ikoranabuhanga. Iyo safety se ikure nuko isengeye nuko oya bafite abakozi b'abahanga cyane mu bya technology. Buriya mu miryango bishyanga n'imiryango yo kwisi mu miryango ikomeye. Iyo server iri he? Iyo DBL ndumva ko ari iri ziba zibitswe ahantu hatandukanye mu buryo buri navuga kuri za hard disks na ahantu hatandukanye no muri buryo bwa virtual twita virtual. Yes, kuvuga zibitswe ahantu kirere ariko mu ikoranabuhanga buryo zihora zirinzwe n'abafite abantu b'abahanga bahora bakoresha ikoranabuhanga kugira ngo zibikwe neza zitaza kwangirika. Bure nubwo ushobora kuba wayikura kuri telefone ukayikura muri website ukayigura hirya no hino. Ibyo nibivuga ko uba wageze kuri bubiko. Yes. Bwa Bibiliya nyirizina. Ikindi wenda nakubwira nuko ahantu hakomoka amafaranga ya Bibiliya wumvise ko zihenze ni mu Bakristo bari hano ni imisanzu y'abanyamuryango ni inkunga z'amahanga n'utu dufaranga dukeya tw'umusanzu abantu batanga kuri Bibiliya rero bavuga ngo baragura baba baguze ntabwo baba baguze. Okay. Yes. Umuterankunga ukomeye wa Bibiliya mu Rwanda ni amatorero Eklezia Gatolika y'abanyamuryango buri muterankunga. Nta muntu ushobora kuvuga ati shipment y'umwaka muyimparire hakurira muri church abantu bati twubake ishuri. Ntawe ushobora kuvuga ati shipment leave it to me for this year. Oya urebye ntabwo cyangwa izo project mwe ntimurazi cyangwa zijyana mu bantu gutyo. Oya ntabwo twebwe tuzijyana mu bantu gutyo ahubwo dusaba abanyamuryango gushyigikira Bibiliya. Abakristo barayishyigikira. Barayishyigikira bigakunda. So nubwo batajya babivuga gutya ariko hari n'umuntu nka ko yamuje hari n'umuntu ugira gutya akabaha sheke ya miliyoni 10-20 ku mukristo. That's good. Yeah, that was very interesting to hear. When I can kumva if you have some bigger projects ya ibyo uzumvira mukamuba muti turashaka kwagura nibyo icyo uvuga nicyo icya mbere tubanza kwemeranyaho sino mu miryango yo mu Rwanda no mu
iyindi miryango mpuzamahanga ikenera amafaranga ava mu mahanga aragenda agabanuka, inkunga zigenda zigabanuka. Inkunga rero uko zigabanuka uko dutekereza uko twagira n'imishinga ibyara inyungu mu gihugu, za nyungu zikabasha gucapisha Bibiliya kandi bigizwemo uruhare n'abakristo. Harimo mu gutekereza gukora inzu z'amacumbi zikodeshwa ayo mafaranga avuyemo agashyirwa muri Bibiliya. Ikindi ni uko usobanukirwa ko abazungu niyo baduhaye amafaranga ntabwo bayohereza ku makonti yacu, bayohereza ku ruganda. Turababwira tuti icyo twifuza ni Bibiliya zikaza hano mu gihugu, kugira ngo Bibiliya kuko ubutumwa bwa mbere bw'umuryango, impamvu turiho, impamvu umuryango wa Bibiliya uriho ni ukugira ngo Bibiliya ziboneke kandi ziboneke mu bwinshi, mu bwiza abakristo bifuza, zinaboneke zibasha kubafasha kuba bagusabana n'Imana mu ijambo ryayo. Ntabwo nubwo twakomeje kwibanda kuri izi zicapishijwe, ntabwo ari izi n'izi gusa, dufite na Bibiliya zindi ziri Bibiliya z'abatabona irahari. Tumaze gukora amavanjiri yararangiye, turimo gukora isezerano rishya. Hari Bibiliya y'abatazi gusoma no kwandika, Bibiliya ivuga. Yarabonetse nayo yararangiye, irahari yo mu isezerano rishya ryayo yabiri ijambo ry'Imana. Ubu tumaze gusinyana amasezerano n'indi sosiyete yitwa DPI igiye kudukorera Bibiliya ivuga isezerano rya kera. Irishya yo irahari, ubu murayifite? Irahari. Okay. Niya batabona? Niya batabona, iz'abana, iz'urubyiruko, n'izi zisanzwe z'abantu bakuru, hamwe n'iyi ifite ubusobanuro. Hari n'iyo mu ikoranabuhanga, yo muri telefone se? Yo muri telefone, murazifite namwe. Iyo bigenda gute hano? Ni app. Ni app. Ni application. Nayo ibiri ibitse ku buryo buri bukomeye nka kuriya twavuze yaza? Ibibitse twebwe tuba tuzi app y'ukuri uko abantu bagenda bazigana umunsi ku wundi. Yes, I totally agree. Ubuse twebwe dufite igomba kwitwa gute ubundi? Twa Bibiliya yacu ndaza kuguha ibimenyetso byayo. So ubu muzi ni za pirate arizo mwamaze kumenya? Tujya zibona buri munsi, duhora duhanganye nabo. Okay. Namwandikira ukamubaza uti ko wakoze app ya Bibiliya, ati ntabwo nari nzi ko Bibiliya nyirayo. Nta n'ubwo nari nzi ko igiye wigenga. That's also interesting. Tukababwira tuti yarenga abo bushize ngiye kubona umuntu bakoze Bibiliya ntagatifu. Bayigejeje nubwo bari bamaze gukoramo ibitabo nka 55. Ndababwira ni ntakurikiranye urabona uriya app abantu bacururizamo Bibiliya, bacururizamo ibintu mu ikoranabuhanga nka Play Store, muri za Google n'abandi, ategetswe gushyiraho email ye, ategetswe gushyiraho email ye n'izina rya kampani yayikoze, n'izina ry'iyo kampani yayikoze cyangwa se amazina ye. Urayifata ufata email ukamwandikira uti njyewe nitwa Gasare, umukozi w'umuryango uri mu Rwanda, nagira ngo umenyeshe ko nabonye Bibiliya yawe kandi bitemewe, waba ufite uburenganzira? Akakubwira ati waba utangwa nande? Gatangira kwibaza ibibazo nawe, amusaba kuyikura. Okay. Iyo atayikuyeho, do you have a way to report? Tujya twandikira Google kenshi kazitizi kuru. Okay, that's good.